Nice. The blood of Jesus. Kasongo yeye. N'inzara gusara. Kasongo. Abantu barama n'ikiyeri. Songa libala. Sarabanywa. Yeye. Woje mu kazi vuba utangiye kubyimbya umutwe. Ubundi icara hera. Ako mwebwe nta n'akazi murabona. Ninjye urakabona mbere. Kamanze navuye n'ahantu kure yarutse mbanza nanicarire. N'igitiyo cyanjye sha. Wandeba se ko nta kazi urabona vuba. Ubundi mu mutwe y'ibi bigoryi haba huzuyemo ibiki? Umutwe wacu waba huzuyemo ibiki? Ziba. Rebera kiriya kimemeti. Ikimemeti kiza kirengwa ku bantu gishoka gishoka. Bantu tuba twarakubiswe, tuba twabuze akazi, tuba twabyukiye amashyi. Nta mishinyiko twe tuba dufite hano. Abantu tuba twasize abana n'abagore mani. Iyo miteto wowe uyizana uhurutura uhurutura umeze nk'imiteja avoka ntawe ukwitaye. Akazi ngo turabona. Akazi ngiki n'ibiki wapi. Yewe njyewe reka njye kurara n'umukire namesera ndabona ino mihanda ubu uyu munsi ndabona ikiyede cy'umutsi ubu cyanze. Ikiyede twaje tunamusanga hano uyu n'abagiye n'abaduhaye Baraducitse. Baravuga ngo sohoka ninjire kamite ninjira mu mwanya duhite ubu ninjye usigaye uyoboye nicyo bivuze. Ariko ubu mana ndi gutekereza bya biryo nasize mu rugo ubu mana yanjye wa mwana irasanga yabiriye ariko reka ngende ikiyede naba nyibuze n'uturyo twanjye se bakaturya naba nasize mu nkono ibintu si bwo byanashoboka rero nagasanga natwe turiye ugasanga ndaburaye da. Mwiriwe. Bimeze bite? Semani ndebera n'iki ngiki ubu ngubu kirabona akazi umva nta gikoresho na kimwe gifite umva sha waraye wowe unanga kubona akazi ariko iki ko n'akazi arabona ko atarananga rero igihe cyose niriwe hano akabonye umva nahita mva ku iyi si uri kumva arabona akazi ari uko nakabonye kera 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 umva njye ni izina ry'Imana ntabwo nanga akazi njye nakoze ku mataje naranahanutse nzagira n'icyo mba naba nawe warahanutse njyewe itaje igeretse inshuro 20 nakubise umutwe hasi narongeye nyisubiraho bose ahita anyongeza n'umushahara ariko hari ukuntu byagenze ahita anyirukana uri kumva? Umva uyu nguyu utazanye n'igikoresho na kimwe umva yewe bantu we nawe Amasengesho akwita satani urimo satani. Kazi hano rwose karacyaga umuntu njyenyine rero akunda rege ubu yajya yakoze itafari hejuru wapi nta n'iryo yagezayo. Ariko bose nibagiye kukwambika ikoti. Bose yabaye bose igihari. Umbabarire nibagiye kukwambika agakoti. Ewe bosi wanjye dore turi no mu gihe cy'imbeho rwose. Ewe bukifubitse neza ibintu bigenda. Bamani twihemukiye. Ubu Dore na ya bori birimo amadokima y'abakozi, ukuntu gahunda akazi kaba gapanze. Ndabona ibindi byose byo biri kunyuza. Ibintu ntibikira. Dore na kakaboro Yewe. kawe. Ah, cyamo. Ariko se abasaba bateka mitwara aba ni abatekamitwe, aba ni abatekamitwe, ntabwo tubyemera. Gusa, aka kantu nduta bukaba bosira. Turashize. Bosi wanjye, waba abayede ano mabuye barayatwarira angahe? Ayo murabivugana, wowe uraza kumbwira. So anyway, nta kibazo. Ayo mabuye n'uwo mucanga ndashaka ko bawugeza ku cyubakwa. Abangaba bo turaza kubivuganaho nyuma, ariko abangaba bashobora kutabona akazi. Nshakira abandi bayede, aba ntabwo mbashaka. Aba bivuze ngo? Ntabwo mbashaka. Indege yagurutse, bivuze ngo mwebwe mwasigaye hehe? Mu bishanga. Nta kazi turabona. Babure ku ndege. Twazanywe n'iki? Vuba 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 vuba, ahubwo kamite mpamagara abandi bafite gahunda aka kanya bahite baza. Ukurinze ibishyimbo abakurinza n'imisuzi. Urimo satani sha. Ntabwo. Bo tubazana b'abayede baba bafite imbaraga. Reba nk'aba ngaba rero, dore nk'uyu nguyu afite akaboko kabyibushye nka ferabeto y'itanu, ntabwo iri buye yariterura. Reka reka, tuba dushaka Icara tuvugane. Tuba dushaka ba basore bafite imbaraga. Turabona umuntu afite akaboko kabyibushye nka ferabeto y'itanu, wagira ngo anywa amadahano. Ubwo muntu yaterura ari buye koko kwe? Oya, bafite n'ikinyabupfura gike. Ku cyubakwa ntago yazamura. Nta kinyabupfura bafite Ntago mu kazi. yazamura nyiramuguhera hejuru ku cyubakwa, never, ntibishoboka. Reka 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 reka. Reka reka. Umva, hari ikibazo ndi kwibaza. Icyubakwa gikeneye nk'abayede bangahe? Buriya ukurikije iriya nzu turi kwaka n'ukuntu ingana, buriya dushaka nk'abafundi nka 25, tugashaka nk'abayede 50. Urabizi ko burya iyo abayede ari benshi baha akazi abafundi bagakora birushijeho. Hanyuma ko abayede tubirukanye, ubwo ngubwo turakoresha abandi? Ubwo turakoresha umufundi umwe n'umuyede umwe. Oya, icyubakwa cyane cyaba kiri kugenda gake, cyaba kiri kugenda gake, kandi nkeneye so anyway, nshaka abayede byibura nka 15. So anyway, n'abafundi so nka barindwi. Ni abo ngabo nkeneye. Abafundi barindwi n'abayede 15. Ya. Ubwo umuntu yajya ku zindi ndege se, cyangwa twahamagarana bariya tukabongeranyaho abantu? Aho yagenda ubahamagare bagaruke bakore akazi, ariko buriya ubutaha bazagira ikinyabupfura. So, aha, nibyo cyane. Kanze bagushakire, kambe nsize igikore. Nimuhagarare kademaye, abahungu banyu. Umva, muhagarare kademaye bana, muhagarare. Ka kazi gahise kaboneka vuba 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 ku bantu mufite imbaraga, muterura, mukubita, tubangura. Ajya watubwiye ngo iki? Akazi kari kagenze gake ariko. Umva man, akazi genda ugakorane na boss watwirukanye. Watubwiye ati ngo akabako ni nk'umushuri, ni nka beto, nka nuza ngo nka ferabeto. Oya sha, birya yari imbere man. Amafaranga iyo yaje man, biriya ntago bizamo. Mujya mukubita mubangura, abahungu. Umva man, genda ubwire boss wawe watwirukanye ntagenda agakore, ntukamunanire. Njyewe ngiye no kujya gukukurira safuriya, sindabura umukire mu ndyo nka bitanu. Waragiye, ariko ni izi ngamba ngiye kubwira bosi b'umufundi mbe n'umuyede. Reka mbwire, ngenda kubwiye ngo satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga.